Pastime narumwitonzi gusa distance mfatwa nk'umusinzi nanjye sinza hari nahinduwe n'isi bitches amfatanyije n'imitsi gubutsigaye niyenza gagacupa kangize abazanga umva buri joro nyine ninja gamadeni yuzuye agenda umva data nyine umwana narinzi ko kera nzaba umuganga inshuti mbi ziraza birivanga mvanga byeri genzi karidawa time ukipastinga gugoreti ya rukora izamuka umva yo banyita Luelo. Yeah, a lot of these niggas barachiruka kuri kariya. Spend all their money but chaka brand ring yes, where is your present? Where is your purple fit amnesia? To trend in the media, serious but fit experience. They call it a move, call it a foe. Ngataya who, friend or fool, dreams or two, hina your tooth, run like Jew. I feel like I'm proof, then I got tooth, back in a peach. I gave it a speech, my nigga. Fallen soldier, the chava cleaning and a dodger. Erupt me torture, I swear to God to kill my culture, but to build my future. Green churura woulda get ya, my man kitcha. Tell his niggas about my picture. Chick. Yo, nivuga muravuga Dolphin. Dolphin. Yo ngo hey wagwan my people. Abanzi bamfata nka hilo. Iyo ngiye mu kintu nyijamo gishyiraho umutima n'amano. Adogana amaso ufata singombwa kumbona ugapapa. Every time urabizi ni cash. Nago nyatsarira nyash murabizi singira na crush ibyo gibyo nabitaye trash je badimo niruka hubuka nibuka sani ya keje nitsazi nibiceri duhigana bari waragoswe nibuja nibari location ya crypto yari bikish bizina G's uwo duhuje tuti listen wagwan my people wagwan wagwan my people wagwan yeah okay umunyamahirwe ex wanje bamuteye inda nabisabaga Imana Muhammad ndetse na Buddha kandi ngo nanubwazi se umwana gusanyine nkarumva yagaruka tukabana sinarerera iniga zagucembaga ngukunda ngaha basani bagukurura ishanga munda wikaraze cyane none uburwaye muzunga ni wanageri wanyuviye yahita kudunda mu byago mwifuriza umenye ko ibyo ari bikeya ndakwifuriza ikigabo kibi kigiplayer kikajya kikurira ibyana nk'ijana mu maso wasakuza kikakwibutsa katari cyoso narababaye sana ibyo nawe urabizi nkomeza kubitsimba ku mutima nk'umucizi ubwo uri mu bibazo reka mwiyereke neza nawe uri gutsimba iyo ndubunda baguteza wahoze uri shiga ry'inyuma mu bandi bakobwa ariko ubu wararaburije wamaze kugwa hasi cyane nk'ibere ryabigogwe kuko ubu wararaburije uretse so na undi mugabo numwe wagukunda kuko ubu wararaburije reba uburyo uri kuvuvuka ukiri mutoya kuko ubu wararaburije ukuntu wangigiraga ngo mbanze nanga inkwano ngo nibwo uzumva uri tayari yo gufata ku mano none ubabajene bakumazemo n'inzara bakurashe kenshi none uburenda kubyara nta mwiza wabuzinenge ubu nawe uratwite ngahigire slay ku mbuga wongera utwike umukinnyi ushaje mu kibuga atanga umwanya ku bana bato bagishoboye gutora zana wahoze uri shiga ry'inyuma mu bandi bakobwa ariko ubu wararaburije wamaze kugwa hasi cyane nk'ibere ryabigogwe kuko ubu wararaburije uretse so na undi mugabo numwe wagukunda kuko ubu wararaburije reba uburyo uri kuvuvuka ukiri mutoya kuko ubu wahoze uri shiga ry'inyuma mu bandi bakobwa ariko ubu wararaburije wamaze kugwa hasi cyane nk'ibere ryabigogwe kuko ubu wararaburije uretse so na undi mugabo numwe wagukunda kuko ubu wararaburije reba uburyo uri kuvuvuka ukiri mutoya kuko ya murakoze amazina yanjye banyita amazina yanjye banyita Kabarankuru Icon and then Kabarankuru Icon and then nkaba ndi CEO w'icyitwa Zero Tolerance Rap Battle ni battle tujya dukora nk'abaraperi turi hano kugira ngo tubakoremo ako ga competition gakeya ibyo dukora tubiberekemo gakeya and then ibindi n'inyuma nabwo turabarabura DJ wow
abiti tangirira ubwoba yaba igitondo cyangwa ikigoroba nyataka nkaho dufitanye iteni nkabica mu mutwe gake pembeni hari utwana twinshi nazanye tugeze imihanda ngo duhangane ubu buno bwanyu hasi mbahane imirongo yanyu ishaje nyisane ese ninde wundi rwose waza hano hanze nkanjye ngabasaze k'imirongo mbitse myinshi yo kubica kandi ni ngombwa ndani mbamaze unirwo rugamba rworoshye narwanye ndasaba umusada ngomba tatanye hari byinshi mu gikeneye kwiga nko kumenya gutandukanya nkoko na tiger hari byinshi muzi y'abahanzi rwose rwuzuye abahanzi mbere byinshi kandi mbona ntazi biranabagora kuzuza amavasi kubandikira bankirira amavi hasi barashaka dusangire mu itasi kandi ku mirongo benshi bari sibacukwa nuko bacumye imboga rwatsi bitangira byitwa irushanwa imirongo yabo yose nkayisana birangira bitwa abafana kubw'imisitari yuje ubukana nimushake mugire nk'imisenyi ituriye inyanja zaharura inzira ngende mbasanza ndinzi bacyuho mbitsa amastanza kizana ubugambo nk'ucamo fasta na muraperi itunganya ibiro babajya bademu mu bisigatiro niba kinoga buzuye imbyiro ngarutse bukonje mbatsemo imiriro ninjye sansi zatwika tena fake rappers nzatuma bakena zamira ibyana ndenze honyina ndavuga ibi byose mwirirwa mukina wawa Yeah, let's get it. Let's go. 1 for the money, 2 for the show, 3 for the show. The nigga first fat karufunge kuko ace coming. Nothing fine, nigga strong we banner. Ace in the class has necklace peaches. Collect nigga top 80 piece. Check what your mama give you, bitch. Believe me, that's my reason, that's my season. Loves it crypto, loves it disco, lives. Sinjenta manguku wo bishaka mu rugamba rw'imijiri misi y'abakiri mu rugendo. Let's go. Yeah. Okay. Let's get it. Let's go. Yeah. Wow. Okay. Yeah, numvishe ngo wize umuziki kado gusa nago wize the real hustle warize gusa ntiwafashe note wafashe note gusubura rhymes wafashe devoir ubura ama flow wafashe byinshi gusura hit ninjye mwami muri iyi mihanda urasara nk'ukuri risanda ubwo bikarakaga ama theory nabaga ndimo ndahimba ama poetry better you running I can't panic nigga isandra batera panic let us be honest you gonna lyrics ubwo buvas ndaburya nka Rolex mena brown a dealer man killer muri ground ninjye Godzilla kandi heaven ibyo mwigiri umunsi umugenzi arabwira inzira wambwira inzima ubukira kabiri nzavuna ni socks ndikwirira ibadi na juju ndacyari no gucollecting imisoro nk'umusoresha wira ndarahiye haharaca umugabo ndagaswa ibi biva mu bitabo nk'umupapa sinasiga umugayo nakatiye ubwoba njye mpindura inzira mpindura ikirwa njye ndabananira nigira ikirara n'inama nibona underground isanga maze nturitse town ikanga twarababajwe brought for the long twanavukiye muri life y'abakangs twe twakuriye muri times z'abakase twarenganye tutazi uko batangiye camp mbere y'abisi so we had not changed Been days so we had not changed had no gain now we have more pain kuva nkiri muto ubuzima nzinike tora ukweto nambaye ruhenze ni boda boda maniga lafira po amita mu kwambuka boda mirembe Kampala muma nkafite taraso ayo yose n'amahura chin jibusi yonjiro karima nari guhing but banyise amazina nteri ntimba banyise nyakamwe mayibobo na kiking Wow. Yo DJ beat Wow Kopanja gusuhuza abafana bakuta ibyo nkora bamamarariro Nereye peace abasana imihanda don't worry man izi ibyo murimo Respect kuba datashuka ku murimo bahorana umunaniro Nereye isara abasoja b'igihugu ibiremwa dukesha amahoro Ni benshi banyise umusazi batiga ipapu dupandiri hasi abanditse bamumenyo y'abamotsi nibo bafana bisiga amarangi Wow Kubu nitwe nitingizi naca niyange zakutsinzi ntabwo twihingeso z'ubusinzi gusa sidumwere nka kamitsingi ngo basaba bizi baguha ubutumwa neza magadara kuba yitambika ntabwo dumwana mubinga iyo mbaniye neza nanjye ndakubanira sorry kuba tanzi baje kwisegura naryohewe na beat sinabyibuka banyita Better Rwanda mani kuba tumvise mu basaba bizi ndumusizi ndumubyinnyi sorry nakonje si ndumubyinnyi ndumuhanzi mukuru mutari muzi gusa ibikorwa bazanye bingira kingi muri hip hop shaka kumurika umunsi navuye nkasigara nigwa mu mateka y'intwari z'u Rwanda gusa kubigeraho binsaba kuvunika nakuze two kudateshuka abana zipitsi bambera bahamya banshiriye ko bimanikira kanzu yo yeah bimeze bite ni neza beat shyiramo ya old school okay mwaretse nkahamagara umuntu nka DJ buretse gato Zaba waje nka gusaba akantu Zaba the mystical Hi umva freestyle hano ngiye gukora agiye kujyamo ijambo ndisinga bano bajama mu magambo agiye kumbwira tugiye gukora live freestyle we agiye kujya avuga ijambo muri no beat mbakubita live freestyle
Zabani neza ay NB uri kumva hano NB2 urajya umbwira ijambo nimara kurira kuhita umbwira irindi sibyo nandakaza ndamushyingura wogiye kujya umbwira ijambo harimo beat ndap iryo jambo mbwiye nimara kurivuga uzajya uhita uvuga irindi si ibintu byoroshye se ay DJ shiramo ngira ijambo rya mbere inyana yimbwa twagiye DJ shiramo ay okay si okay ay okay banyita Dolphin sindi nyana yimbwa naje kurapa n'ababajama bose nk'abashingura Zabari maraseka ntago ari kumva ukuntu ngiye kurasaba baja makuma flow ndabarasa ratatata ndabica ndabamara nubwo mbona phone ari kuyita nama magambo ubundi bose mbice kuri bose maze mbakome ari maraseka aho kuma Vasco Maresi Zapa wagwan vuga maze mbice wigina umuvuna muheto kura nabize so sindi umuvuna muheto gusa nabavuna ndacyari wa murapa nk'umusazi simushona gabyama ibyo nko namumanika ndabizi muza kunda kuri flow Zapa kutama ngo amagambo nica babajama babiri kabara nkuru wigize umurapa kuba ari inkuru yabikora kurapa niyakurikira beat ngenda zivuna bo se nkazishingura nuwera nifwego ariko urabibona nigize wa murapa uva kure muri Amerika ndumu diaspora subona uko nambara ku mirongo ndabakoma babako mumanika ndashaka yuko ibintu biza no kuryoha si okay so nibwo sigitangira mube muretse gusaranda cyari monda bakomanda shaka yuko muyaga Jenzi ese kutama gwadigonda saba bajama baje muri bato bose ndabashingura urabibona ibyo ndigokora nago ndekera ku mirongo ndayifite mu mutwe na nubwo nandika bamikara mu kumirongo ubwo mbice Zabama magamba babose mbashingure ndashaka kubereka ukuntu tubikora kuri rap nago dukina nago burya byizana umupfubuzi nago dumupfubu zigusa biti bamaye ndayipfubura nubwo yabinashaje nka mboko mu bicu ndashaka busare asubundi nkomeza dore gwara yeah okay reka n'abagenzi banje bakore reka n'abagenzi bakore say wagwan nago beat ndi kuyumva zamura bro wow yo gabana bubu sinzi impamvu mwashiritse ubwoba ko sukurapa nuko vuze induru nk'igikona gute watakiga ko n'ikirundo cy'amabuye bagupime mu bwonko wenda hari byarashakuye nigize umucanga mbizi neza yuko ndisima Babyloni nkawe kenshi ubundi mita nyihina mahirwe gize none nuko ndi inshuti na nyina nkomeze aza fast ubundi mita nguhina duhanganye iminota myinshi wamarani zeru ndabyoroshya kuko ufite ubuvasi bw'abademu inkoko n'igihangana naraya nibyo bimenye koze mu isahani yanjye ningo bwango mbimene uretse guca bugufi no kubaha abasaza na murapera undenza kuri ubu ndetse n'ahazaza na Eminem anyiyongoshe namuhutaza naswa kana nkaka imano katarayityaza garuke muri spin wowe ufite uri mu ndeba usabye kunyumva gusa si ngombwa kunyizera niba atari nje murapera ufana byo ku mutima nta muziki nta mucyo uri hasi cyane nka sima singoma nka desa gusa inzara imena amagufa mpamvu mwibitera nuko utigeze urapfa gutya naba ndi muzima ndwaye cyangwa ndi mu isanduku nta na rimwe uzigera ndusha vasi z'isuku nujya kurapa ujya umbwira mfate ku mazuru umunuko nujya kunyica mbona uko mvuza induru urapa ufite ubwoba bwinshi cyane nk'abaruru kandi nta n'icyo uba uvuga mbese nuko uvuza induru indobeshya barapa ko gukora hit bigombera genge kandi naho bakuru ubupano bwo kubona inigi ikenyeye igitenge bihuza ari desa ngo bica akabiti kamwe bakabira icyuya bakatakanya n'ahanganye karangira byiza bita haleluya bana bw'ubu sinzi impamvu mwashiritse ubwoba hanganye n'abagabo banzaniye agakumi n'inyenyera yiyongoshe Tyson mu ngumi gute warokoka uko wakandagiye mine gute icoma imoje ukumva ko ndi bugutinye I don't give a fuck the shit you talk about my G hip hop no kuzima ninjye ubiri hagati nta byatsi burya bijya byera ku makaro wesirira mu gikoni sinkukeneye muri salo ukakine nanjye ndi nka Pablo Escobar cyangwa nk'ikirumbi wanyu baze bayitware uri gutegera ubwato nyabugogo muri gare sheri wawe iyo musuye kenshi arangigira ndare yambwiye ko ari ukubona ugenda ubundi ari gutya nta na rimwe inyama yawe irahinduka migufa bagufite ibyo ntibibuze umubiri kumurya ni wowe mugabo umugore ubuye maze guhurwa ni
byari kuza koroha iyo utaza kuvuga ubusa gusa wakoze mu nyorangiriza muko kuboko benshi bakurenze bageze imbere nge ndapfuka washwe wikucu rap yawe nubufu sinzi nimba unarapa nge mba numva uvuga ubusa I got paper now my pen which man atangiriye kundiba durira gasongero mukino w'ubuzima mwene muzehe natakambere microphone mu nzozi nda chasing his melodies na mafia kwivuga ibigwi things what it seem to be nakuriye struggle bakobo ibino bangwa mugo naho nise mu rugo buri setback cyari somo nitimbye mu matanos kugeza n'ubu I'm grinding muriro nifite muhindura gahinda lyrics kuba naragiye so far just wanna me a piece that's why you wanna me to be you turn me to a beast yeah ushaka baro cyangwa ushaka collabo wibeshye cyane tegura grave genzanye indabo wizenye hano nugire ngura hava gutyo wikiriye inama mbiye ndawari kuzera imbuto the killer man fight nyinshi nk'aba Taliban so what the fuck kumutino nyunya let it pop ndabizi kuva kera warukiri down low yumunsi urazumbaza ikigudi na alo yeah Okay, hip hop ipanda niyo ntera imora mu mutwe nansi izindi njyana nzifata nk'izatwinjiriye kuri billboard hip hop nigize ikuriye ntago nahimba ubusutwa nuko ninjye ndakuze naje nta muntu nzi gusa maze kuba rapstar burya kugira icyo ugeraho biravuna reba uriya musaza ameze nk'atajya naja niko babwiye babonye kuko ryinshi kandi ko mwa nanze agasuzuguro nkora hip hop n'ukuri naje kugicungura nyita Kristo mu muziki umunsi nzapfa ngasanga Tupac na Biggie mu kuzimu cyangwa mu ijuru dukoresha bo yambaye agakeji kamakeye yatiyenuza yambaye agapenti yakuye mu rugo ryamye bro yambaye ingofero niya Ibra boy ndabikubwiye nagukomanje narakwica bro banyita Rwelon cyabikora gucyana ubukanda umwana wa flow banyita umuhungu wa hip hop kandi nge from bahambana sikuye na handi okay iyo nicaye ndamedita nkafata peni nandika amaflow ubundi nkazo nkazitereka hanze bro ubundi nkanabikora ikaramu yangira ryaye yambaye agakeji keza gusa n'agatirano ntikambara imbeho ntigamenye ibyo bro okay Okay, listen, ngo bite kombo n'imika kuri kuyanika kankwigishe kurapana kujugumira kumura kukwica saka kanya ngenda gukuko ni hazaboneka uwo kuzazibara peti nubara step nagusize w'igihumbi mu nyamaswa rimwe nge nkaba umukumbi mubo watinya ninjye jyenyine rukumbi ndi papa ndaguha isomo banza ufunga umudomo deja nuzi ibyo urimo nurumva n'umutonomo amahirwe nuko wanyinishije utanzi ndabona afite ubwoba yibeshye ko ari inzozi umurange ndahari nunanuhinduka umuhari nuza n'imihara menya ararishwa ubugari vura n'ubuheta uzababwira utikeka gusa mbere yaho fesha abanza kunyiga kandi nunyiga nabi ndabizi usasibira amayira ukisibira iruke misibika reka mbashimire ku mwanya wanyu mwafashe mukaza mwakoze kuza uko nari mfite inzozi zo kuzabatamo nari mfite uburyo nzajya ngenda gake mbigwamo bro murakoze DJ murakoze and then hano tuhari nk'abitwa Zero Tolerance Rap Battle ni groupe tujya duhura tugakora ibintu byacu tujya tubatumira maybe bamwe nimujya muyimenya reka bimenya bakaza reka tubashimire twaje turi bake uyu munsi ntabwo twagiriwe amahirwe yo kuza twese ko tungana harimo abitwa ba Young Zaki ba Zebra Rwabukiri harimo abaniga benshi cyane barenze kabisa and then tujye kubatema aga flow kanyuma buri wese yivuga ahita asezera okay Nijuru na heroine zibayo bivuze ko kwikora nani bibayo hari inshuti nyinshi zitazajyayo kubw'ibinyobwa bitabarizwayo twabwiwe ko hatemba amata n'ubuki nta gisimenti kiri abana b'ibyuki nta n'aba DJ bakina umuziki nta na restaurant ziteka umunyigi nta n'umuproducer ubayo nka Ele nta na mucoma basubaga gahene kimansuro kuva Uganda muhebe nta kuvuga ubusa bibayo nk'idebe bavuze ko nta marari yibayo nta n'abakobwa batambara mayo nabyo gusambanira mu biriyo bivuze ko nani ndaya zibayo nkurikije ibyo mbona ku iduniya satana rushimana abakiriya iyo mukoranye waguhimiya kuba umugaragu ukabisinya sindamenya neza aho nzaba merereye ubuzima bugohoye bwo nzaba mbusezeye nzakora ibishoboka ndari mbasengeye umunsi w'imeruka mbone mwese mutereye nikabara nkuru nk'ibisanzwe Mana bahumugisha
ndibuka bitangira mama ari matsabira je nabifataga nk'umugisha kandi ari inzira imurikira ku nzozi narotaga muzika niyo nzira mu buzima nzerekeranje nimara kwamamara nzajya mbataramira mu muziki usukuye n'abatemera bazemera mu mazina mpamagarwa rero niryo nemera ababyeyi amazina banyise ni Rugwiro Bertrand yasindikirararata ndumurapa rasta umupasta nje nemera Imana nubwo ubona bitansa nje sijya nk'ikibaba kinumfatana fanta nakabije ni soda ntabwo nje nirara nubwo ndumuhasra nambaraga z'umukara urukundo irimba wow ni Lwelo on every platform kabisa. Yeah, ndachibaza what's going on, ladies and gentlemen. Dore ukuntu wampinduriye life, warambeshe nguzambera my wife. Izo wankiniye ni so niyo menya ko vie wa wari so, nagushyize kuri tayo bihoho, ingagari zigira uburoho, zitangira gutera amasomo, maze utangira kurara amajoro, maze dance when you gendamo, high heels when izuhondamo, impenure naga string kindabo. Na telefone nticamo akabari k'ipenzi ni kusohokamo mukobwa wa mukamusoni kutera ibuye ku karere nta soni ko bijijisha ntiwasomye wibagiwe ko abajiza ari abagome bakwirukaho gusa iyo uri fresh wakubitwa bakirukanka nka flash burya ubukundo si fresh narabikubwiye cyane muri verse gusa ntiwakoze richan one for the money two for the show it's your boy banyita extra L Slim I love you. Ay, okay. Ngo story n'ibigugu ntabwo ndagwa ifutu nimye clicks nimye drugs bitches niga windwanya rwabishingwe ambaka depression muba kurira mu mvura n'ubundi ntawe ubimenya ngomba kwicecekera everybody's busy for now it's me and me ntawe nsenga abantu sibo man ngomba kwicecekera everybody's busy for now mwuka wera manuka ngaho muri kinzira ndagusabye umfashe enemies bahabe iyi mihanda ikabwe de anani bisazi mana Jale freestyle ngoke goreka mbashimira urukundo mwanyeretsa ha muri Gen Z nabonye benshi banamfana nabonye muvuza induru hirya namagana gusa mwaba numwe nabishimiye bitavugwa dore nagongiye ubutazagaruka icyo nzi ningaruka mwese muzayakoma kandi kubankoreye FM nabibonye sawa ndashima Betray na Jesse bageze naha dore merci yamaye stage ngomba temo vasi nyimara kubikora mitambo na murasa za maboko muramanika ho muranzagaruka Yo ni neza ibintu ni neza nishimiye mwanyeretse urukundo kandi mwarweretse Zero Tolerance Roboto banyita Kega Dolphin ewan ibindi mani duhana umugisha stay tuned man Wakinga